Umuvugo, ubutwari mu Banyarwanda, agaciro kacu. Ubutwari mu Banyarwanda nibwo gaciro k'Abanyarwanda, nibwo gicumbi cy'umuco wacu, Abanyarwanda tuvuga imyato mu kwihesha ishema mu bandi. U Rwanda rwacu kuva na kera, abana barwo baruba hafi, uwabatura ibikorwa byabo, akabasangiza imvugo zabo, byabakumbuza kurukunda. Uwiswe Byunzwe mwe muramuzi, intwari byahamye ku rugamba, umwe warwanaga bigacika, nyirimbuga ikeye mu ruhanga, wakunze u Rwanda akaruha impanga. Yari umwami uzira kuneshwa, akaba intwari ifite kunesha, Sekarongoro Mutabazi, Mibambwe ubambiwe Abanyarwanda, ntitwakwima ijabo mu bandi. Mwavutse muzira icyangwe, mu minwa yanyu hahora umwete, mwatojwe umuco nyarwanda, ni nayo mpamvu munarukunda, mukarutura amagara yanyu. Kuba mutarahisemo nabi, mukaba mwarahisemo neza, mukitanga bikaturenga, ntitwatuza ngo birasanzwe, ibigwi byanyu turabishima. Ubuntu bwanyu bufite imvano, bene buntu mufite ivomo, mwasanuwe na Nyirisano, maboko atanga atagira ubwanza, muri indatwa z'Abanyarwanda. Kuba dutuje dufite ijambo, turabikesha amagana menshi y'abitanze bakaba intwari, amagara yabo bakayahomba, ubuzima bwacu bakabucunga. Baduteye akanyamuneza, dutwenga twese biraturenga, dufata ingamba zo kururinda ngo umuco wacu udakendera, tukisanga mu b'ibigwari. Intore nziza ihorana umwete, ijabo ryayo riyiha ijambo, no mu ishyamba ry'imifatangwe yishakira inzira nziza ngo igende ituje izira ibihanda. Intwari byahamye z'ikirenga, zahawe impeta z'ishimwe, ndavuga imanzi imena n'ingenzi, ibikorwa byazo biradutunze, umurage wazo urahora uganje. Mu ntwari zimwe z'imanzi, ingabo itazwi izina iraganje, Jenerali Gisa Fred, mwatubereye imfura nziza, ntitwahwema kuvuga ibyanyu. Uwiringiye imena zacu, Mutara nawe turagukeje, Rwagasana ariwe Michel, Felicita wamye ufite ubukombe, Inyange mwasize imbuto nziza. Mu minsi izaza ndabona neza, u Rwanda rwibaruka iz'ingenzi, zizaza zije zigana izindi, zaturwaje zikaduheka, tukaba twemye muri gakondo. Kubaririmba bifite impamvu, ku munsi nk'uyu utagira uko usa, Abanyarwanda turabakunda, no mu mahanga turabarata, dufite impamvu yo kubataka. Agaciro? Agaciro k'Abanyarwanda nibwo butwari bw'Abanyarwanda, kakaba indoto z'Ikinyarwanda, abarutuye bahora banda, ngo cyiganze muri rubanda. Umunsi nk'uyu ndawubatuye, mwatubereye imfura nziza, zo gushimangira ibyo dutozwa, intwari zunamiye uru Rwanda, zikarutura umurage ukwiye. Tuzashima ibikorwa byanyu, mwatubereye ingero nziza, tuzabera ukuri rubanda, mwadutoje ubupfura iwacu, umutima ukunda n'udutunze. Imbuto mwabibye ubu zireze, igihugu mwaguye ubu kiremye, ubutwari mwagize burarenze, mwadutunze munadukunze, ibyo twahawe turabirinze. Yari umusizi usiga uzahora usiga mu isi y'abasiganuzi, Jean de Dieu Uwitonze.